Nara niboneye shangu. Ariko uzandusha imbaraga azamcane. Mu isura ry'ikoti rishaje kandi ricikaguritse, inkono y'itabi mu kanwa, ingofero y'abasaza igaragaza ko yari ingoma kiyongeza izindi. Inkweto iri mu bwoko bw'ingozi, gusa utamenya ubwoko bwayo kuko yahinduye ibara. Amazina n'ayandi ni bijiyo bija. Ni umusaza w'umunyarwenya uvuga ko afite imyaka 99 y'amavuko, ndetse akanashimangira ko yarwanye intambara ikomeye cyane ya Shikaramu yabaye muri Congo. Ese uyu musaza witabije iyo bija niko yitwa n'ubusanzwe? Afite imyaka ingahe? Aturuka he? Ni muntu ki? Ibi ndetse n'ibindi byinshi wibaza tugiye kubigusubiza muri iki kiganiro cyacu kandi cyanyu tubahaye ikaze. Reka tubibutse gukanda ku ijambo subscribe, ndetse mukande no kunzugera kugira ngo mujye mukomeza kubona ibiganiro nk'ibi byiza tubagezeho kandi binogeye amatwi. Uyu musaza w'umunyarwenya kandi ukomeye cyane mu gihugu cy'u Rwanda ukoresha izina rya Bijiyo Bija, ubusanzwe yitwa Manizabayo Prosperi, aturuka mu karere ka Musanze mu ntara y'Amajyaruguru y'u Rwanda. Uyu musaza yarangirije amashuri yisumbuye ku rwunge rw'amashuri rwa Muhoza, narwo rubarizwa mu karere ka Musanze. Nanone kandi uyu musaza yavukiye ku bitaro bya Hôpital Ruhengeri, ibitaro bikuru by'akarere ka Musanze, mu mwaka w'igihumbi kimwe 1995. Ubwo byumvikana ko afite imyaka 29 yonyine y'amavuko. Ubwo mwabyumvishe ko Imana izabayo Prosperi tumenyereye nka Bijiyo Bija atari umusaza, ahubwo yihindura umusaza muri sinema mu rwego rwo gushimisha ndetse no kwigarurira imitima y'imbaga nyamwinshi bakurikirana ibihangano by'uyu musaza, haba kuri YouTube, TikTok, Instagram ndetse n'izindi mbuga nkoranyambaga zitandukanye uyu musaza acishaho ibihangano bye. Uyu munyarwenya ukomeye cyane tumenyereye nka se wa Dr. Nsabi yatangiye urugendo rwe rwa sinema ubwo yatangiriye ku shene yitwa Irebero TV, ubwo yifatanyaga n'umunyarwenya Dr. Nsabi ndetse n'abandi basore batandukanye b'i Musanze mu gucisha ibihangano byabo kuri iyi channel ya Irebero TV. Ese umusaza Bijiyo Bija yageze i Kigali ate? Reka nabyo tubirebe. Imana izabayo Prosperi, tuzi nka Bijiyo Bija nk'umuntu wari usanzwe ukinana na Dr. Nsabi. Nyuma y'uko umunyarwenya Dr. Nsabi ageze i Kigali agatangira gukorana n'abakinnyi ba sinema bakomeye cyane, harimo nka Kiraman bakomeje kwifatanya mu mikino itandukanye bacisha ku mashini agiye atandukanye, bityo umunyarwenya Dr. Nsabi akaza kugafata ndetse akamamara vuba. Yahisemo guhamagara mugenzi we Imana izabayo Prosperi nk'uko bakoranye ndetse banakuranye banabanye mu karere ka Musanze. Bijiyo Bija nawe yisanga i Kigali atyo. Ubu ni umusaza muri sinema ukina neza kandi ukomeje kwigarurira imitima y'abantu haba i Kigali ndetse no mu Rwanda hose. Benshi mu bakunzi ndetse n'abakurikirana ibihangano bya Manizabayo Prosperi uzwi nka Bijiyo Bija bakunze kwibaza ati ese uyu musaza afite umukunzi? Nibyo koko, amakuru yatangajwe n'uyu musaza Imana izabayo Prosperi yatangaje ko nta mukunzi afite, ategereje kubanza yiyubaka byagera nyuma akabona gushaka umukunzi. Imana izabayo Prosperi uzwi nka Bijiyo Bija nyuma yo kumara kwamamara akaba ikimenywa na bose haba mu Rwanda ndetse n'inshuti z'u Rwanda
abakurikiranira hafi ibya sinema ndetse bakibanda ku by'urwenya. Ibamubajije niba nyuma yo kwamamara hari ikindi cyamamare cyo mu Rwanda yaba yifuza cyangwa se ahora yumva ari nk'inzozi guhura nawe. Yasubije yeruye ati mubu nifuza guhura nabo bwa mbere, nifuza guhura na Shadia nawe uzwi cyane nk'umunyamideli ukomeye cyane ucururiza ku rubuga nkoranyambaga ruzwi ku izina rya Instagram gusa yamamaye nka Shadibu. Uyu munyamideli ukomeye cyane mu Rwanda niwe imariza abayo Prosperi cyangwa se Vijio Bija yavuze ko yifuza kuzahura nawe akamukora mu biganza ndetse bakagira ibiganiro birambuye nyuma y'amatsiko ya byinshi ashaka kubaza ndetse ashaka kumenya kuri uyu munyamideli wamamaye cyane ucururiza kuri Instagram. Sibyo gusa kandi nanone uyu musaza wamamaye cyane ku izina rya Vijio Bija yaneruye ko byamushimisha huye na Nyakubahwa Paul Kagame akaba perezida w'u Rwanda akamukora mu ntoki akamushimira akavuga byinshi ndetse akamusangiza byinshi amufitiye ku mutima. Reka turebere hamwe uko yabitangaje. Kuki Imana itadukorera soroporize umukuru w'igihugu ku myaka afite iturinde murireho nk'imyaka, mbese wenda sigarane nka 20. Naha dufungiye ikiganiro cyacu kandi cyanyu, twongeye kubashimira mwe mwabashe kubana na mukomeze kugubwa neza.